reka anongere ngo ikaze mukunzi wa Davis Entertainment nkubwira ngo komeza ugire ibihe byiza aho wabuhereriye hose mu Rwanda cyangwa se hanze yarwo turagarutse n'amakuru yacu n'amakuru y'imyidagaduro tugenda tubagezaho buruko bukeye nuko bwije mu makuru y'uyu munsi rero ndaza kubwira ko Bruce Melody na The Ben bayoboye bakaba rero bafite indirimbo nyinshi cyane zatigishije Afurika zihuriyemo abahanzi nyarwanda ndetse nabo muri Uganda tukaba turaza kubirambura mu buryo burambuye ndetse muri amakuru ndaza kubwira ko Harmonize yateye umugongo YOLO The Queen reka amakuru yacu rero tuyahere kuri iyi nkuru ya Harmonize n'uyu YOLO The Queen uyu muhanzi rero Harmonize wavuzwe mu rukundo mu minsi yashize n'umunyarwandakazi YOLO The Queen yaciye amarenga ko ashobora gushyingiranwa n'ikizungerezi Posh Queen umuririmbyi wo muri Tanzania Rajab Abdul Kahari amazina nyakuri ariko akaba nyine yaramenyekanye nka Harmonize yahishuye ko ashobora kurongora umwe mu bakobwa bagezweho ku mbuga nkoranyambaga muri Tanzania witwa Posh Queen yabitangaje rero nyuma yuko yari yasangije abamukurikira ibihe byiza barimo kugirana muri iyi minsi mu butumwa rero bwo ku rukuta rwe rwa Instagram yagaragaje amashusho ari kumwe n'uyu mukobwa arangije avuga ko ashobora kumwifashisha mu mashusho y'indirimbo nshya gusa nanone aha nyako bikunze yanamugira umugore nubwo Harmonize rero ari kuvugwa mu rukundo na Posh Queen ndetse ibyabo bikaba biri kugarukwaho ku mbuga nkoranyambaga ariko ntitwakwirengagiza ko mu mwaka washize uyu muhanzi yavuzwe mu rukundo n'umunyarwandakazi YOLO The Queen ibyaba rero bombi bikaba byarafashe intera ndende kugera ubwo Harmonize yatangazaga ko azaza gutura mu Rwanda ndetse hari n'amajwi yumvikanye avugana na nyina wa YOLO The Queen ubwo Harmonize yerekanaga Posh Queen bivuga ko bari mu rukundo abafana bahurije kukuba akwiye gushaka umukobwa arongora akava ku byo kwirirwa abeshya beshya abakobwa nkuko nari nabikubwiye nanone reka makuru yacu tuyakomereze kuri uyu Bruce Melody na The Ben aho bashyizwe ku mwanya w'imbere mu bahanzi bayoboye bakaba rero bafite n'indirimbo zatigishije Afurika zihuriyemo abahanzi nyarwanda nabo mu gihugu cya Uganda zimwe mu ndirimbo rero zanditse amateka muri Afurika y'Iburasirazuba harimo n'izahuriyemo abahanzi nyarwanda ndetse n'abahanzi baturuka mu gihugu cya Uganda zimwe mu ndirimbo rero zatumye muri ibi bihugu byombi humvi kanamo impano zitandukanye zikamenyekana cyane muri Afurika ndetse zinatuma umuziki w'ibi bihugu byombi waguka ku ruhando mpuzamahanga ibi byose rero bigaragaza urwego umuziki nyarwanda umaze kwigaruramo isoko ryo muri Uganda gusa ariko hari abahanzi nyarwanda bagiye bakorana indirimbo n'abahanzi benshi batandukanye bo muri Uganda muri 2016 rero DJ Pius wari uri kugasongera mu muziki nyarwanda yafatanyije na Kameleyoni bifashishije umuproducer Padman abafasha gukora indirimbo bise Agatako iyi ndirimbo rero kuri bimaze kugira abarenga miliyoni bamaze kuyireba ku rukuta rwa YouTube ntibyarangiriye aho rero kuko Pius yongeye guhuza imbaraga na Radio na Wizo bakora indirimbo bise Play It Again indirimbo rero yakozwe na producer Eri Akisi undi muhanzi rero wagerageje gukorana n'abahanzi bo muri Uganda bagakora indirimbo zirenze ni Bruce Melody uyu muhanzi rero yakoze guwenze afatanyije na Paraso ikaba rero yarakozwe na producer Temp Bruce Melody kandi yarongeye akorana na Sheba Karungi indirimbo bayita Emberazo ikaba rero yarakozwe na producer Artin Pro ntibyarangiriye aho rero kuko Bruce Melody yarongeye akorana n'itsinda rya B2C indirimbo bise Kavi Neighbor ikaba rero yarakozwe na producer Element afatanyije na Neseme Bruce Melody rero yongeye kwikoza muri Uganda areba abahanzi bose bari bahasigaye asanga umuhanzi uhari akwiye gukorana nawe indirimbo ari Eddie Kenzo bahita bakorana indirimbo bayita Nyora ikaba rero yarakozwe na Med Beats Bruce Melody kandi yongeye gukorana indirimbo na Daddy Andre yitwa We Made It abandi bahanzi rero nyarwanda bakoranye n'abagande harimo
Charina Nina ubwo rero aba bakobwa bari ku gasongero mu muziki nyarwanda baje nk'itsinda ry'abakobwa batigisa Afurika icyo gihe rero barebererwaga inyungu na Muyoboke Alex icyo gihe rero bahise bikoza muri Uganda basaba Ghostedy guhuza imikoranire y'indirimbo nuko haza kuvamo indirimbo yabaye akasa mutwe muri Afurika y'Uburasirazuba bise Ooma nayo rero yakozwe na producer Nesimi ntabwo byarangiriye aho rero kuko aba bakobwa nyuma yo kubona ko batangiye kwigarurira isoko ryo muri Uganda bahakorera ibitaramo ubutitsa ndetse ari nako indirimbo zabo zicurangwa cyane mu tubari n'utubyiniro two muri Uganda barongereho bikoza muri Uganda basaba rurangiranwa mu muziki wa Uganda a Baby Cool ko bakorana indirimbo icyo gihe rero nawe yabonaga ko aba bakobwa bari ku muvuduko uteye ubwoba nuko ntiyazuyaza kubima collabo bahita rero bakorana iyo bise I Do yakozwe na producer Aroni rurangiranwa rero muri muzika nyarwanda The Ben nawe ntabwo yigeze atangwa no kwigarurira isoko ryo muri Uganda kuko nawe yahubakiye ibigwi bikomeye icyo gihe rero byari mu mwaka w'2018 umuhanzi The Ben uri ku gasongero mu muziki nyarwanda no mu karere muri rusange umuhanzi kazi rero Shebakarongi nawe wari mu bayoboye Afurika akibikubita amaso rero yasanze aramutse yegereye uyu muhanzi akamusaba ko bakorana indirimbo byaza mu byarire inyungu ikomeye mu muziki we icyo gihe rero bahise bajya mu biganiro ndetse nyuma y'igihe gito cyane bahise bashyira hanze indirimbo bise Binkorera ikaba rero yarakozwe na producer Nesimi ntabwo rero byarangiriye aho kuko ubwo byari mu mwaka w'2020 The Ben yaje gukorana indirimbo n'umuhanzi Rema bise This is Raf iyi ndirimbo rero kugeza ubu ni ya kabiri imaze kurebwa cyane ku myoboro wa YouTube w'uyu umuhanzi ikazi icyo gihe rero mbere yaho gato mu mwaka w'2019 itsinda rya B2C naryo rimaze kureba urwego The Ben ariho bahise bagira igitekerezo cyo gukorana nawe nuko bahita bakorana indirimbo bise No You No Life ikaba rero nayo yarakozwe na producer Nesim icyo gihe rero byari mu mwaka w'2014 nibwo itsinda rya Radio na Wizo ryariyoboye ku mugabane wa Afurika ryamanutse mu Rwanda ryitegereza abahanzi bose bari mu Rwanda ariko bashaka uwo bakorana indirimbo icyo gihe rero umuhanzi Kid Gajo uzwiho kugira ijwi ry'umwimereri nawe yarateye ubwoba kandi ubona ko ashoboye icyo gihe rero bahise bajya mu mishinga yo gukorana indirimbo birangira bashyize hanze indirimbo bise Tornado ikaba rero yarakozwe na producer Wonder nyuma yaho gato rero mu mwaka w'2022 Kidigajo nawe yikojeje muri Uganda ayegera Cindy Sanyu nuko bakorana indirimbo bise gahunda indirimbo rero ikaba nayo yarakozwe na Nash Wanda abahanzi rero abandi bahanzi rero nyarwanda bakoranye n'abagande indirimbo zigakundwa muri Afrika hose ni Urban Boys na Jackie Chandiru icyo gihe rero byari mu mwaka w'2012 itsinda rya Urban Boys ryariyoboye muzika nyarwanda mu matsinda yarahari icyo gihe rero bakoranaga na Muyoboke Alex ariwe bareberaga inyungu mu bya muzika bitewe rero no kugira ikipe ihagaze neza yaba mu mutwe no mu mufuka baje kubona ko igihugu cyose bamaze kugifata nuko baza kugira igitekerezo cy'uko bagomba no kwambuka umupaka bakajya no gushaka isoko mu karere bahise rero bajya muri Uganda bakorana n'umuhanzikazi Jackie Chandiru indirimbo bise Take It Off yakozwe na Magic Washington ntibyarangiriye aho kuko baje no kongera gukorana n'itsinda Radio na Wizo indirimbo bise Epete Eki Dore reka rero wowe kubanye natwe mu makuru yacu uyu munsi nkwibutsa ko iyi ari Davis Entertainment ariko bwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu ushobora gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu makuru agiye atandukanye tugenda tubagezaho buruko